ubutumwa bwa komisiyo y'ubutabera n'amahoro mu nama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda bujyanye no kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 30. Ubutumwa tutangira tuvuga tuti nimuvugurure imitima yanyu hamwe n'ibitekerezo byanyu dushingiye ku ibara pa mutatu yandikiye Abanyefezi umutwe wa 4 umurongo wa 23. Bakristo bavandimwe tubaramukije muri ibihe bya Pasika aho tuzirikana izuka ry'umucunguzi wacu Yesu Kristu we watanze ubuzima bwe yitangira abantu arabigurana kubera urukundo yarabafitiye. Koko Imana yakunze isi cyane bigeza bitanga umwana wayo w'ikinege igira ngo umwemera wese atazacibwa ahubwo agira ubugingo bw'iteka. Amagambo dusanga mu Ivanjili ya Yohani umutwe wa 3 umurongo wa 16. Mu gihe cya Pasika duhimbaza urukundo rw'Imana, urukundo rwitanga byimazeyo, kandi uwo mukiro wa Yesu Kristu ugenewe abantu bose kuko twese yaratwitangiye ku musaraba. Bavandimwe, uyu mwaka turahimbaza ibirori bya Pasika mu gihugu cyacu twibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'igihumbi 1994 igahitana ubuzima bw'abarenga miliyoni b'inzirakarengane igasiga isenya imitima ya benshi. Urugendo rw'imyaka 30 ni urugendo rurerure rwabayemo byinshi, rwakozemo ibikorwa bitandukanye bigamije kongera kubaka umuryango nyarwanda. Aka rero ni akanya ko gusubiza amaso inyuma kugira ngo turebe indoro y'Imana kuri twebwe. Turagira ngo mbere na mbere twifatanye n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi tubihanganishe muri ibihe bitoroshye, kandi tubifurize kudaheranwa n'ishavu n'agahinda ko kuba barabuze ababo. Agaciro k'ubuzima bwa muntu. Ibyanditswe bitagatifu bitubwira ko Imana yaremye umuntu mu ishusho no mu misusire yayo, nkuko tubisanga mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 27. Umuntu akaba afite ubushobozi bwo kumenya no gukunda umuremyi we. Imana yamushyize ku isi ngo umugenga w'ibiyiriho byose ariko akuza Imana. Umuririmbyi wa Zaburi abisubiramo agira ati, ndibaza nti umuntu niki ngube wamwibuka, mwene muntu niki kugira ngube wamwitaho. Rwose habuze gato ngo umunganye n'Imana umutamiriza ikamba ry'ikuzo n'uburanga, umugira umwami w'ibyo waremye, umwegurira byose ngo abitegeke. Ni amagambo yo muri Zaburi ya 8:5 kugera ku 7. Imana yahaye umuntu icyubahiro cyo gufata isura yayo, cyo kugira umutima wayo. Bityo rero umuntu wese yaba muto yaba mukuru aho yaba akomoka hose atitawe ku mateka ye akwiye kubahwa no gukundwa. Agaruka ku gaciro k'ubuzima, nyir'ubutungane Papa Yohani Paul wa kabiri waje kuba mutagatifu Yohani Paul wa kabiri mu rwandiko yise Evangelium Vitae, tugenekeje mu Kinyarwanda twavuga Evangeli y'ubuzima, aragira ati ubuzima bw'umuntu buturuka ku Mana n'impano y'Imana, ni isura yayo n'ikimenyetso kidasibangana, mbese ni uruhare umuntu afite ku mwuka w'Imana ibutanga. Imana rero niyo mugenga ubwo buzima, umuntu ntashobora kubukoraho ibyo yishakiye. Tubishanga nyine muri Evangelium Vitae nimero ya 39. Agukomeza kandi agira ati ubuzima buturuka ku Mana kandi kuva mu ntangiriro zabwo bwifitemo ubudahangarwa bwanditswe mu mutima wa muntu, ni ukuvuga umutima nama we. Ikibazo Imana yabajije Kayini amaze kwica murumuna we Abeli kigira kiti wakoze ibiki, kiragaragaza imibereho y'umuntu wese. Mu nkebe z'umutima we buri muntu yibutswa buri gihe ubudahangarwa bw'ubuzima bwe n'ubw'abandi nk'ikintu kitari cye
kubera ko ubuzima ari ingarigari n'impano by'Imana umuremyi akaba na data. Evangeli muvite nimero ya 40. Muri iki gihe mu mpande nyinshi z'isi hariho ubusumbane hagati y'abantu ndetse akabaho no kutita ku gaciro k'umuzima bw'umuntu. Urasanga henshi abantu ari banyamwigendaho, ufite intege nke ntiyitabweho ndetse akanahutazwa, umukene agatsikamirwa, kandi nyamara twese twararemwe mu ishusho y'Imana imwe, umubyeyi wa twese. Birakwiye ko tugaruka ku muco w'urukundo n'ubufatanye muri urugendo turimo hano ku isi, tukita ku buzima bwacu n'ubw'abagenzi bacu kandi tukabwubaha. Nibyo Paulo Mutagatifu atubwira mu ibaruwa yandikiye Abanyaroma, aho agira ati: urukundo rwanyu ruzira uburyarya, ikibi kibashishe mu gihunge, naho icyiza mukihambireho. Mukundane urukundo rwa kivandimwe, mushyire imbere cyahesha buri wese icyubahiro. Ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 12, umurongo wa 9 kugera ku wa 10. Kuki twibagirwa ubuzima bw'umuntu? Iyo nanone dusomye mu byanditswe bitagatifu, dutahura ko iyo abantu batangiye gushyira imbere inyungu y'ibintu hejuru y'Imana n'abantu, ubuzima bwabo buradogera kuko babacuritse ibintu. Ubusanzwe tuzi ko Imana iri hejuru ya byose, abantu turi ku rwego rumwe, naho ibintu bikaba munsi y'ibirenge byacu, kuko nyine Imana yaduhaye kubigenga no kubirengera. Ariko kenshi turabicurika, ugasanga ibintu twabihaye umwanya wa mbere mu buzima no mu mateka yacu. Ni byiza ko buri kintu kigira umwanya wacyo uko Nyagasani yabigennye. Kubera irari ry'ibintu n'ikuzo, Kayini yishe umuvandimwe we Abeli. Amakimbirane ashingiye ku rwuri yateje induru hagati y'abashumba ba Abrahamu n'abaroti. Barashwanye, bituma Loti na Abrahamu batandukana. Nibyo dusanga mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 4 ndetse n'umutwe wa 13. Iyo twibagiye ko agaciro k'umuntu kari hejuru y'ibindi byose byaremwe, bituma turengera cyangwa tugakora ibidakwiye, bityo n'imibanire yacu ikahazaharira, ikahangirikira. Na hano iwacu mu Rwanda, iyo tumenya agaciro k'ubuzima bw'umuntu, tukamenya ko twese dukomoka ku Mana umuremyi wacu twese, kandi tukibuka ko ariyo twese tuganaho, iyo tuza kuzirikana ko dusangiye amaraso, ko turi abavandimwe, turi abasangirangendo, hari ibyaha byinshi tuba twaretse kwishoramo, birimo na Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ibiduhuza nibyo bifite agaciro kandi nibyo byinshi. Ibidutanya bifite agaciro gake cyane ugereranyije n'ibiduhuza. Dukwiye rero guha agaciro n'umwanya ibiduhuza, tukamaganira kure ibidutanya kuko binyuranyije n'ugushaka kw'Imana. Bikaba kandi bihabanye n'ubutumwa Imana yahaye umuntu ikimurema. Mu gutekereza kuri isano iduhuza, twagombye gusigasirana urukundo. Umuririmbyi wa Zaburi ababazwa n'inabi tugirirana hagati yacu kandi turi abavandimwe. Aragira ati: yabaye ari umwanzi untuka, we namwihanganira. Yabaye ari umubisha unteye akansinda, we namwibeta nkamucika. None ni wowe tureshya, we dusanganwe, ukaba n'inshuti yanjye y'amagara, ni wowe umpemukiye. Ni wowe twabwiranaga amabanga, ni wowe twajyanaga mu ngoro y'Imana dushyize hamwe, ni wowe ukoze ibi ngibi. Ni ibibazo dusanga muri Zaburi ya 55 ndetse n'iya 54, 13 na 15. Iyo abantu baraniye kuba banyamwigendaho bakarwanira inyungu zabo gusa,
ingeso mbi zirabinjana bakibagirwa isano ibahuza n'Imana n'isano ibahuza nabo ubwabo hanyuma n'imibanire yabo ikajo kugorana nitwiyibutse agaciro k'ubuzima bwacu n'ubwa bagenzi bacu maze dushyira umwete mu kuburinda no kubusigasira nibyo bizaduha amahoro n'umunezero muri ubuzima bwo kwisi ndetse bikanadutegura nihirwe mu bwami bw'ijuru inabageje kuri genocide yakorewe abatutsi bavandimwe igihugu cyacu cyanyuze mu mateka ashaririye cyane y'inabi n'urugomo ukwikubira n'ukwikanyiza muri ayo mateka abantu batojwe kureba nabi gukekana no guhemukirana kandi ntibigire gihana ibyo byose byahawe intebe kuko twibagiwe isano iduhuza yo kuba turi abanyarwanda yakobo mutagatifu arandika agira ati amakimbirane akomoka he cyangwa se intambara muri mwe zituruka hehe aho ibyo byose ntibyabiturwa ku byifuzo byanyu birwanira mu myanya y'umubiri wanyu murararikira ariko ntimugire icyo mutunga murabicanyi n'abanyeshyari nyamara ntacyo muronka murarwana kandi mukavuguruzanya ariko ntimugire icyo mugeraho kuko mutazi gusaba tubisaga mu yoro yakobo mutwa kane murongo wa mbere kugera kwa kabiri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane igahitana abarenga miliyoni ni icyasha gikomeye cyerekana aho inabi ya muntu ishobora kugera igihe cyose umutima w'umuntu wanze kureba ni neza uwo bava indimwe uwo baturanye uwo bakorana uwo bahuriye mu nzira muri uwo mutima havubukamo urwango kandi iyo twemeye ko urwango rugaba amashami mu mutima no mu migirire yacu rwera imbuto mbi y'ubwicanyi n'ubugomeramana muri iki gihe twibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi twongere twibaze icyo umutima wacu uhatse uyu mutima wanjye watuwe n'ihe myifatire mbere na nyuma ya genocide yakorewe abatutsi nta nabi igeze ku buganza nabyitwaye imone nafashwe n'iki ngo iyo nabi nyitsinde cyangwa se kuki naretse nabi ikanganza kuki nimitse urwango mutima wanjye ubu nkora iki ngo iyo nabi idakomeza kugaba amashami mu mutima wanjye no mu muryango wanjye kiliziya mu rugendo rwo gusohoka mu nzitane za genocide dore imyaka 30 irarangiye genocide yakorewe abatutsi ihagaritswe uretse kubura abantu hanasenyutse byinshi imitima ya benshi yatuwe n'agahinda n'umubabaro kubera kuba imfubyi cyangwa se abapfakazi banyuze mu bihe bikomeye y'ibikomere bigoye ku mutima n'uyu munsi hari ibyo bikomere bikiremereye ku mutima turashimira Imana yoherekeje abanyarwanda muri urugendo rw'imyaka 30 rwo kwiyubaka no kugerageza gukemura ibibazo byari bibangamiye umuryango nyarwanda muri rusange na buri muntu ku giti cye ku ikubitiro kiza Gatolika mu Rwanda yafashe ya mbere mu gufasha mu rugendo rw'isanamitima n'ubwiyunge ubwo yatangazaga sinodi gacaca nkirisitu yari igamije gufasha abakristo gusohoka mu mwijima w'icyaha kugira ngo babashe guhimbaza yubire y'ivanjiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri imyanzuro myiza yafashwe icyo gihe abakristo biyemeje kumurikirwa n'ivanjiri kugira ngo ibabyarire ubuvandimwe nyabwo mu bindi byakozwe harimo gufasha abana kwiga gutabara imfubyi n'abapfakazi binyuze cyane cyane muri karitasi no mu bikorwa by'amaparuwasi komisiyo y'ubutabera n'amahoro mu nzego zayo zose nayo yakomeje gufasha umuryango nyarwanda kwiyubaka mu bumwe n'ubudaheranwa yashyizeho kandi ihugura abakangurambaga abafashamyumvire
n'abafasha mu by'amategeko kugira ngo bafashe abanyarwanda mu rugendo rw'isanamitima ubwiyunge n'ubudaherano. Yashyizeho hirya no hino amatsinda y'ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo afashe abanyarwanda kwegerana no kugendera hamwe. Muri iki gihe dukomeje ubutumwa bwo guhuza abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi n'imiryango bahemukiye, tugamije kubaka igihugu cy'amahoro n'ituze. Amatsinda y'abakoze urwo rugendo rw'ubwiyunge akomeje kwiyongera muri za paruwasi hirya no hino. Ni umurimo ngombwa Kiliziya ishyizemo imbaraga, kuko ubwiyunge mu bantu bukomeza umubano hagati y'imiryango kandi imitima y'abantu igatekana. Ibi kandi birajyana n'ubukangurambaga ku itegeko ryerekeranye n'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo buri gukorwa na Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro mu bice bitandukanye by'igihugu muri iki gihe. Twibuke twiyubaka. Bakristo bavandimwe, nk'Abanyarwanda uko imyaka ishyira indi gataha, twese hamwe dufatanye urunana mu rugamba rwo kubaka igihugu cyacu, ariko kandi tunafatanya no kwibuka twiyubaka. Mu kwibuka ku nshuro ya 30 nanone turabararikira kwitabira gahunda zijyanye no kwibuka, tugafatana mu nda, tukaba hafi abafite ingorane z'ubuzima, tugahumuriza abashavuye, kandi tugahamya ko twamenye ko Kristo wazutse aduhuza twese mu rukundo. Nk'abakristo turibuka abacu bambuwe ubuzima bazira uko Imana yabaremye, tukigaya mu mutima aho twagaragaje urukundo ruke, aho twabuze ubutwari, aho tutahagaze ku kuri ngo turengere ubuzima bw'abahigwaga. Iyo twibuka duhindukirira Imana, tukiyemeza kunagura igihango cy'ubuvandimwe n'ubukristu dukomora kuri Yesu Kristo wazutse. Kwibuka dusaba Imana nyirineza na nyirubuzima ngo yakire abadutanze kuyisanga nk'ituro rihumura neza kandi rumuri rw'iteka rubarasireho baruhukire mu mahoro. Iyo twibuka nk'abakristu, kwiyemeza kuba ikiraro cy'amahoro n'iteme rihuza abantu. Amatsinda anyuranye y'ubumwe n'ubudaheranwa kimwe n'andi matsinda abantu bahuriramo bagafashanya kwizamura, imiryango remezo, imiryango ya gusoye Gatolika n'ibindi, nibikomeze kuba koko umusemburo w'ubuvandimwe. Muri urwo rugendo rwo kwibuka twiyubaka, buri wese yumve ko afite inshingano yo kureba imbere ye agategura jo hazima, kandi agafasha n'abandi kwigiramo ibitekerezo byubaka. Kwibuka si bya bamwe gusa, ni bya twese. Nta ugomba kwishyira ku ruhande, nta kwigira ntibindeba. Twese dusangiye amateka, dukwiye kwiyumvamo ko twese turi abavandimwe, ko dusangiye gupfa no gukira. Dukomeje ibikorwa byunga abantu. Bakristo bavandimwe, Kiliziya Gatolika mu Rwanda ibinyujije muri Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro ikomeje gushyigikira ibikorwa bihuza abantu binyuze muri gahunda y'isanamitima, ubumwe n'ubudaheranwa. Nyir'ubutungane Papa Benedikto wa 16 ni ugira ati, koko rero ubwiyunge nyakuri nibwo bubyara amahoro arambye mu bantu. Tubisanga mu nyandiko Afrique Munus nimero ya 21. Iyo abantu bakize hamwe nta gishobora kubahangara. Ubumwe bwacu nk'Abanyarwanda nizo mbaraga zacu. Turi mu rugendo rwo kwimakaza imbabazi. Ibihano ku bakoze ibyaha biragorana kandi bitanga ubutabera mu buryo bwabyo, ariko imbabazi zongeraho akarusho ko kugarura icyizere mu bantu no kongera kurema no kubumbabumba ubuvandimwe hagati y'abagize nabi n'abahemukiwe. Imbabazi zirakiza kandi zirabohora. Niyo mpamvu
bifuza ko abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu buryo butandukanye hamwe n'abayirokotse bagira imbaraga zo kugana urugendo rw'imbabazi. Turashimira cyane paruwasi zamaze gufata uwo murongo mu gutanga no kwakira imbabazi. Abantu bakomeretse bashobora gukira ndetse n'imiryango yari yacitsemo ibice ikongera gusubirana. Nabyo namagambo cyangwa se ibitekerezo usanga muri Afrique Munus nimero 21. Turashishikariza rero abasaserdoti n'abiyeguriye Imana guhugukira ibikorwa byose bigamije kubaka ubumwe n'ubudaheranwa by'Abanyarwanda ndetse no kubikangurira abakristo. Tugana ku musozo, bakristo bavandimwe, urugendo rw'imyaka 30 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi twararufatanyije mu bihe bitari byoroshye na busa. Muri uru rugendo twigiyemo ko turi abasangirangendo kandi ko ibiduhuza ari byinshi cyane nk'Abanyarwanda. Nawe ukwiye gutega amatwi ikintu cyose kigambire gusenya umuryango nyarwanda cyangwa se gusenya umuntu muri rusange. Abanyarwanda b'abakristu nibijye kwibakamo imico myiza y'ubukristu kandi y'ubumuntu. Abakristu nibaharane kuba umusemburo w'amahoro n'ineza kandi babitoze n'abana babo kugira ngo nabo bakure ari Abanyarwanda bacengiwe n'ubukristu. Paul Mutagatifu mwibare yandikiye Abanyefeso 5:10-11 aratubwira ati nimushisho